Kubahwa mushitsi mukuru ukaba na ministri w'ingabo z'igihugu nyakubahwa ministri w'urubyiruko n'umuco nyakubahwa Pande James nyakubahwa Mayor nyakubahwa Perezida Ferwafa banyakubahwa bayobozi bakuru b'ingabo mwese muri hano banyakubahwa abakinnyi banyakubahwa abashyitsi bahire umuntu wese mu cyubahiro cye ndagira ngo munyemerere twese tubanze dushimire nyakubahwa Perezida wa Repubulika uba wemereye ingabo kugira ibirori nk'ibi bose murabona ko bishimishije ndabona ari perezida wa basket wa volley wa biruka wa football uyu munsi abonye ko mu ngabo z'igihugu harimo ahubwo abagiye gutangira kuturambagiza mu byitondere kuko tugura menshi ariko muri uko gushimira abantu bose bashoboye kudukorera ibi birori mu mikino itandukanye ndagira mushimire abagiye baba ba mbere ariko nanone abatashoboye kuba ba mbere nabo mbahumuriza mbaha morale mbabwira ngo niba batabaye ba mbere uyu munsi bazaba ba mbere ejo ariko bitaba bya bindi ngo aba mbere bazaba ba nyuma aba mbere bakomeze baba ba mbere ahubwo abatabaye ba mbere bashake kuba ba mbere ni nayo mpamvu ntaza kuvuga menshi ahubwo nza gushishikariza abatashoboye kuba ba mbere ariko cyane cyane ababaye ba mbere kugira ngo mu minsi iri imbere nanone ntabwo nashidikanya ko nyakubahwa Perezida wa Repubulika azatwemerera kugira ngo ingabo zikore ikindi gikombe gikomeye cyo ku munsi wo kubohoza igihugu uwo mupira uzaba ukomeye ntabwo mbararitse gusa ahubwo n'abataje nabo ndabararitse kugira ngo rero ibyishimo bitaguma mu magambo munyemerere nonyere nshimire cyane abatsinze abaye aba mbere nshimire abagerageje kuba aba mbere bikagenda bitabakundira ariko bafite gahunda yo kuzakomeza kuba aba mbere n'abasaba ngo bizere ko ubutaha bishoboka uretse ko ababa banya aba mbere nabo gahunda ni yayindi ubwo rero ni ugushyiramo imbaraga nyinshi nyakubahwa ministre w'urubyiruko n'umuco banyakubahwa bayobozi bakuru b'ingabo muri hano ingabo za RDF abakinnyi barushanijwe uyu munsi ndi hano kugira ngo mbashimire uburyo mwagaragaje ubutwari mu marushanwa amaze iminsi amezi atatu ariko nibutsa ko sport mu ngabo z'u Rwanda ni gahunda isanzwe ariko yunganira imyitozo ya gisirikare kugira ngo abasirikare barusheho gusabana barusheho guhura ariko cyane cyane nk'amarushanwa nk'aya ateguwe mu gihe twibuka intwari zacu intwari z'u Rwanda abagamije kwerekana ko n'abasirikare baba bashaka buri gihe guhiganwa kugira ngo batere imbere kandi bagaragaza
wa muco wo guhura bagashira hamwe bagaragaza ubutwari bagaragaza ko babashaka buri gihe kuba indashikirwa uyu munsi ababanjirije bavuze ko arabatsinze babaye ba mbere abandi bifuza kuba ba mbere numva twese abateguye irushanwa n'abarushanijwe bose batsinze kuko twageze ku ntego yuko tugomba kwizihiza intwari zacu ariko tugaragaza uburyo dushobora gushyira hamwe duharanira gutera imbere nkaba mbashimiye nkabasaba ko mwakwihamashye birumvikana rero ko nka Minisiteri y'ingabo dukuye ku mugaba w'ikirenga w'ingabo tuzakomeza gushyigikira iyi mikino kimwe n'indi mikino gahunda zitandukanye za siporo mu ngabo kuko twabonye ko zifite akamaro nk'uko umugaba mukuru w'ingabo yabisabye tuzabigeza kuba bigenewe ku mugaba w'ikirenga w'ingabo kugira ngo umunsi wo kwibohora twongere tuhure tugaragaze bwa butwari tugaragaze ko twibohoye koko tunagaragaze ko ingabo z'u Rwanda zihora ziri ku isonga mu bintu byose aba mu siporo no muri gahunda yo kurinda igihugu cyacu naba mbashimiye rero muzagira umunsi mukuru w'intwari ejo kandi tukomeze turinde igihugu cyacu nk'ingabo z'u Rwanda